Ndavugana n'igituranye cyawe ari cyo kibazo ufite. Ndavugana n'igituranye cyawe ariko gahindubana nako. Ndavugana n'igituranye cyawe ari bwo bucano bana nabwo. Ndavugana n'igituranye cyawe ariyo ntambara maze Yesu TV ni tanga ni kinyamakuru ni televiziyo ikangurira abantu kugaruka kuri Kristo Yesu kuva mu byaha gukizwa kwihana n'imbabazi no kubabarirwa iyi televiziyo cyangwa se iki gitangazamakuru kikaba gikuriwe kiyobowe na n'umubyeyi Dr. Pasteur Kanyabigega Silasi niwe mubyeyi wa Kwizera Yesu TV niwe mubyeyi wacu ikindi kandi tugira na radio yitwa Kwizera Yesu TV ikora nayo online. Bene data rero bakundwa aho muri hose ku isi yose ndagira ngo mbabwire ngo muri studio za Kwizera Yesu TV turi kumwe n'umushumba umubyeyi umenyerewe mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku isi yose unyura ku bitangazamakuru bitandukanye ufite ivuga butumwa kuri televiziyo zitandukanye hano Kigali mu Rwanda ndetse n'amaradiyo atandukanye umushumba w'itorero umusozi w'ibyiringiro itorero rikorera ku Kimisagara mu murenge wa Rwezamenyo akare ka Nyarugenge aho bita kuntaraga ku muhanda wa Nyamirambo Nyabugogo rero turamwakiriye umubyeyi nyakubahwa Aposto Mukabadege Liliane Aposto turakwakiriye mu izina rya Yesu koze cyane Yesu aguha umugisha kandi nange numvise kaje ze Imana ibahe umugisha kandi bagire neza amina turakwishimiye rero mwe muri studio za Kwizera Yesu TV abanyarwanda abantu bo kwisi yose baguhanza amaso bose bagiye gukurikirana Aposto Mukabadege Liliane kubera yuko tukuziho nk'umuvuga butumwa mwiza tukuziho nk'umubyeyi tukuziho nka Aposto nka Bishop nk'umubyeyi ufite inyigisho nziza cyane rero ntabwo Kwizera Yesu TV ntabwo yabyihereranye byabaye ngombwa ko igutumira muri studio kugira ngo ugeze ku bantu baguteze amatwi bakureba ku isi yose Imana iguhe umugisha turakwakiriye mu izina rya Yesu Imana ibane namwe urakoze cyane Yesu aguhe umugisha kandi Yesu akugire neza Imana y'amahoro ikwiteho kandi Imana ikugaragare mu izina rya Yesu ndagira ngo nubundi nkuko mubaze ko mpikaze ku kinyamakuru Kwizera TV Yesu abaho umugisha ndagira ngo nubundi manze mbere kugira ikindi mvuga nsenga Imana abankurikiye mufashwanye nyange kugira ngo imbwami bw'Imana buze ku buzima bwawe Mana data wa twese Imana y'imbaraga n'ubuhanga n'ubutware Imana y'ukuboko gukomeye Imana y'icyubahiro ndasabye ngo umwami bwawe nibuze umwami bwa yo bwashu bwa dayimoni burahunga Satani aratsindwa mu izina rya Yesu Nsengiye buri muntu wese ukurikiye iki kinyamakuru Kwizera TV mutabazi wanje Kristo kuboko kwawe kwiza ni kubane natwe mu izina rya Yesu ndasabye ngo umwami bwawe buze Ina bostivo no se seregre robo ya sia bono tango onovo haleluya Mbabazi zawani zitwururukire Jehova kuko kwiza kurimo gukiza no gutabara kugaragare buri muntu wese ina wayasiya abarwayi bakire mu izina rya Yesu abarengano barenganure mu izina rya Yesu kuko kwiza kw'Imana kubane na buri muntu wese kandi nyiringa bimana ufite ibituzo uyu byuzuze ndahanura gutabarwa mu izina rya Yesu ndahanura gukira indwara mu izina rya Yesu mana nyiribihe mu ijambo ryawe niho turonkera unyemero batabaza imbaraga z'umuriro urakose kubyumvishe ndasabye ngo cyubare cyane kidugo tikitwikire kandi wese aho numugisha guturuka iteka muri byose mu izina rya Yesu amen Yesu ashimwe cyane Yesu ahabwe icyubahiro ndabaramukije mwe mwese umwami wacu Yesu abaho umugisha ndi Apostle Mukabadege Liliane umushumba w'itorero umusozi w'ibyiringiro rikorera hano ku Kimisagara ku cyapa cya tagisi cyo kuntaraga naho ngaho dukorera umurimo w'Imana cano yanjye ni Apostle Mukabadege Liliane official ndagira ngo nkubwire ngo nje kukubwira Imana data n'umwana wayo hari ubuzima umasemo igihe kirekire ariko ndagira ngo nkubwire ngo ntaga Imana yagutura umutwaro utawikoreye imbuto y'umugisha isoromwa ku giti cy'umuruho kandi Imana yacu iracyakora ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo uko yari kera haleluya uko yari kera n'uyu munsi ni kwiri iracyakora ya Mana iracyakora ibitangaza iracyumva abasenga iracyumva abandi bashe baremereye kugira ngo ibarihure iracyumva abandi baza bananiye kugira ngo ibahereze imbaraga iracyumva kandi iracyakora uwiteka wacu nahimbazwe cyane nkibaramutsa rero ndagira ngo
ijambo n'umuntu ufashwe n'ijambo ry'Imana. Ese niki kiguteye ubwoba? Amagambo abantu bavuze yaguteye ubwoba. Atumijwe iri kubwira kugiye gupfa, umva nkubwire. Ibyo famiye yatenyeje ku buzima bwawe, bagabiteganya bakabikora bakabivuga, byatumye ugira ubwoba wumva kupfuye. Ndagira ngo nkubwire ngo haracyari ibyiringiro. Imana yacishe imwe cyane. Mu nzira zirenze igihumbi z'Uwiteka, Imana yakuboneye inzira y'ubutabazi. Mu nzira zirenze igihumbi z'Uwiteka, harimo inzira y'abana bayo n'umuryango wawe. Mu nzira zirenze igihumbi z'Uwiteka, harimo inzira y'akazi kawe kuko ni kuwiteka vuze. Izina ry'Imana rihimbazwe cyane. Ndavugana nawe urwaye mu misaya, ndavugana nawe umaze igihe kirekire ndetse n'amatwi yapfuye kubera uwo musaya wawe. Umva nkubwire, hari icyo Imana igiye gukora ku buzima bwawe. Ndavugana nawe warasenze, umaze gusengura hanurirwa, wibwira ngo ibyawe biraheze nta kirasohora muri byo. Nzanye ijambo rihagurutsa bya bindi byari bihagamye kugira ngo ubone ubutabazi bw'Imana. Umva nkubwire, Imana ije gukorana nawe abatabyemera bakiriho. Izina ry'Imana rihimbazwe. Reka rero mbanze nkubwira iki ngiki, hari ibintu bitatu ugomba kwitwararika hagati yawe n'Imana. Icya mbere ni ukwiyemera wowe ubwawe, ukemera neza yuko Imana ikwemera. Ikintu cyanteye gukurikira Imana cya mbere ni uko ari Imana itarobanura ku butoni. Iyo aba Imana irobanura ku butoni, ukurikije n'aho tuvuka, ukurikije n'ibyatubayeho n'ibyo twaciyemo, ntabwo twakabaye tuvuga, ntitwakabaye tukubwiriza, ntitwakabaye tuvuga Imana ngo uyumve. Ariko reka nkubwire, imbuto y'umugisha isoromwa ku giti cy'umuruho. Indi mpamvu ya kabiri yatuma Imana ikwegera iterana itaguhemukira kubisa kusa n'Imana ngo nuko mu gitabo cy'itangiro haravuga ngo Imana iravuga ngo reka tureme umuntu kandi tumureme mu ishusho yacu. Ndakwibutsa kusa n'Imana, ntabwo Imana yagutererana, ntabwo Imana yakureka, ntabwo Imana yaguha amenyo y'abasetsi. Oya, ntabwo bishoboka. Umva nkubwire, icya gatatu ngira kwizera. Gira kwizera ko ibyo Imana yavuganye nabizabisohoza. Ngo ntago ihamagara abakomeye, ahubwo ngo ikomeza abo yagize gute, abo yahamagaye. Iracyakorera cyari ya Mana. Uwiteka nahimbazwe cyane. Reka nkundire dusome ijambo ry'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yohana, ni ibice bya 9 ku murongo wa mbere. Turasoma amagambo y'Imana, dusome mu izina rya Yesu. Akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi. Abigishwa baramubaza bati, mwigisha, ninde wakoze icyaha, n'uyu cyangwa ni ababyeyi be ko yavutse ari impumyi? Yesu arabasubiza ati, uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana, haleluya, yerekanirwe muri we. Nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira igihe umuntu atakibasha gukora. Nyiri mu isi ndumucyo w'isi. Amaze kuvuga atyo, acira amacandwe hasi, ayatobesha kondo, ako akamusiga ku maso. Aramubwira ati, genda wiyuhagire mu kidendezi cy'Isoroamu. Ahasobanurwa ngo yaratumwe. Nuko aragenda yiyuhagira, agaruka ahumutse. Abaturanyi be n'abamubonaga kera ahora asabiriza, barabazanya bati, uyu niwe cyangwa siwe? Imana yacu ihabwe icyubahiro. Icyo kora asa nawe, Yesu ashimwe. Aya ni amagambo twumvise y'umuntu wari waravutse ari impumyi. Ababyeyi bamutwise nk'uko abandi babyeyi batwita. Nyina mutwara amezi 9. Ntabwo twigize twumva neza yuko Bibiliya itubwiye ko uyu muntu yaba yaravutse atuzuye. Bibiliya itubwiye neza ko yavutse akavuka yuzuye, ariko akavuka ari impumyi. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Amaze kuvuka, icyo bari bamwitezeho, bategereza ko umwana areba baraheba. Akimara umunsi wa mbere bari bazi ko ari muzima, akimara umunsi wa kabiri bari bazi ko ari muzima, ibyumweru bibiri bari bazi ko ari muzima, agaragura amaso bari bazi ko bishobora ashobora kureba ari ubuhinja. Ndashaka kukubwira Imana wari ugutegereje ibyo bintu atabibonye. Ndashaka kukubwira Imana umugabo wari ugutegerejemo abantu utababonye utababyaye. Ndashaka kukubwira guseruka kw'Imana no gutegeka kwayo wari ugutegereje kuzamugaburira wabuze ibyo umuha. Ndashaka kukubwira gukora kw'Imana mu buzima bwawe. Imbaraga za Yesu zaserutse mu mwanya wawe, Yesu ahabwa icyubahiro. Bone wa yesibo, Imana ishimwe. Uyu mugore arabyara, abyarana n'umugabo we, bagiye kubyara umwana. Bamaze kumubyara bamubyara, avuka, bayitegereje basanga ni impumyi ntabona. Babura icyo bamumaza, babura aho bamushyira, babura uko babigenza. Ariko ndagira ngo ngutangarize, wowe urimo gukurikirana iki kiganiro, ikibazo cyawe ni cyo kizanye Imana kuri wowe, ikibazo cyawe ni cyo kizanye Imana muri famiye, ikibazo cyawe cyatumye Imana ihaguruka, ikibazo cyawe cyatumye Imana itegeka mu buzima bwawe, ikibazo cyawe
yawe naga imana yagutura umutwaro utikoreye naga imana yagucunda itagushakamo amavuta ahubwo reka amavuta abanza aboneke muri wowe bona yasi enewa yasia ina yatango novo shimwa Kristo kuri hano hano reka umva mu nzira z'Imana ziranze igihumbi mu kibazo cya Imana igiye kuhanyura mu ntambara za Imana igiye kuhanyura mu bikugerageza Imana igiye kuhaca kugira ngo ikubonere inzira kandi kuremere inzira umva Imana iraje haleluya uyu mwana aravuka amaze kuvuka yisanga afite ubuhumyi umva nkubwire Yesu aramurema Imana iramurema ariko isigara n'amaso ye imaze gusigara n'amaso ye iyabika mukondo Imana ihabwa icubahiro imaze kuyabika mukondo irangije bamubyara amaso yasigaye mukondo Yesu ahabwa icubahiro umva nkubwire nje kukubwira ngo hari icyaba Imana ifite iragisohoza umva nkubwire amagambo y'abantu agari bukibuza gusohora Intambara maze imitsi urwana ntago zikibuza indwara ya diabete kumaze igihe ntago ikibuza ubushomeri bukomaze igihe kirekire ntago bukibuza umva nkubwira ikibazo ufite n'icyo kizanye Imana kuri wowe umwana aravuka ariko Imana isigara n'amaso iyashyira mu kondo imaze kuyashyira mu kondo irangije ababyeyi barebye basanga umwana nta maso afite basanga n'impumye basanze ari impumye amaso yarahareka atareba arangije umwana ibintu biramuyobera ibintu birabacanga ababyeyi babura icyo bamuma za babyeyi babura uko bagenza ariko bibiranda yikunta amagambo y'Imana twasomye witeka nahimbazwe cyane ijambo ryatubwiye ngo bakimara gusanga afite ubumuga bwo kutabona baravuga ngo tugushije ishyano turahombye turahombye ntacyo tubonye turahombye tubonye ishyano barangije umwana yikurimira harakura ageze igihe cyo gukura bakamubona nk'icyategera umumaro reka nkubwire familia yawe yarateranyije iteranye igishoro irakigwa kujya kwisetura akora amafaranga barashize uyoberwa uko agenze reka nkubwire familia yawe yarateranyije barakuremera ufata ibishyingira ngo uragenda ujya gushingirwa ugeze urugo rurakunanira reka nkubwire abamwiganye barakontribuwe barangije baragohereza ujya kwiga mu kigo runaka cyangwa ukomeza amashuri yawe aho yarangirije ubona akazi uhasanga umukoresha mubi ariko nzanye ijambo rikubwira ngo haracyari hihumure nzanye ijambo rikubwira ngo haracyari hibyiringiro nzanye ijambo rikubwira ngo haracyashoboka nzanye ijambo rikubwira ngo inzira iracyahari haleluya eh Imana ishimwe cyane uriya mwana baramuzana ariko bamuzana aho Yesu ari reka nkubwira aho Yesu ntago yakuburira umwanya aho Yesu ntago yakuburira inzira aho Yesu ntago yakuburira icyerekezo aho Yesu ntago yakuburira icyo ukora aho Yesu ntago yakuburira inzira aho Yesu ari umva nkubwire abantu baraturambirwa abantu bakadutererana abantu bakaduha ayandi mazina abantu bakumva twapfa abantu bakumva baduta abantu bakumva batujugunya ndibuka igihe kimwe mama amaze kutubyara twari abana barindwi noneho turangije uko twari barindwi reka ngubuhamya gatoya noneho mama papa yari yarashatse abagore benshi Imana ishimwe cyane papa yari afite n'abagore barindwi ntago bari abagore bakeya ariko mama ntago yari umugore wa mbere nta nubwo yari umugore wa kabiri nta nubwo yari umugore wa gatatu nta nubwo yari umugore wa kane ahubwo mama yari umugore wa gatanu Yesu ahabwa icyubahiro none harangije inyuma yiwe ntago data yamushorejeho ngo arekeraho ahubwo nyuma yiwe yarongoye undi mugore wa gatandatu uwa gatandatu ntiyamusorezaho ngo nawe arekeraho arongera arongora n'undi ndetse baba barindwi amaze kurongora abagore barindwi reka nkubwire burya abantu bashaka abagore benshi umva nkubwire azirikana umugore wa mbere n'uwa nyuma abo hagati baba bafite amazina atandukanye ya nyiramiruho ya nyirangorwa reka mbikubwire kuko nabivukiyemo reka mbikubwire kuko papa ntabwo yatumenyaga amazina reka mbikubwire kuko papa yahindukiraga byara gusa ni n'amazina yasigaga indifite nk'amezi arindwi akagenda akazajya ku bagore be akazongera kugaruka iwacu kera umwana yarabaye mukuru Yesu ahabwa icyubahiro arangije biza kugera ubwo mama mureka kuko mama yari yaraje mu muryango wo kwa papa aje ari umukozi aje ari umuja Yesu ahabwa icyubahiro ndangije turavuka ariko tuvukira muri iyo karante tuvukira muri izo mbaraga tuvukira muri ibyo bigeragezo tuvukira kuri iryo zina ry'uko mama atari umugore mukuru yuko mama atari umugore muto ni wa mugore wo hagati utibukwa wa wundi bibuka bitinze uriya mu nama ntabonekamo mu nama za famiye ntabwo abahari mu nama z'imiryango ntago yibukwa rimwe na rimwe nta nubwo bamwemera rimwe na rimwe nta nubwo bamuha umwanya rimwe na rimwe nta nubwo bamuha ijambo Yesu ahabwa icyubahiro
Mani shimwe. Mani himbazwe ndabyibutse mani shimwe cyane mama aratubwira twicaza aratubwira ati bana banje nimukitwa moza tuti papa bahiye kuki papa agenda kaza cererewe tukiri batoya kuki papa agenda kaza tinze aratubwira ati bana banje afite abandi bagore kandi reka mbabwire uko naje mu muryango naje nje guhakwa ndi umukozi ndangije anyizeza ko agomba kumubera umugore so tubana dutyo ahamabeshejwe nuko ndimo gukora ahamabeshejwe nuko mpinga ahamabeshejwe nuko mahingira mukabaho none bana banje papa wanyu ni mujya mumubona mujya mushima imana ariko natagaruka nabwo mwihangane hehe ikibazo gikomeye ikibazo kitoroshye ni umutunza afite ibintu afite abandi bagore mama ntasambu yanditseho moho sasa mama agatungwa no kwatisha imirima y'abandi arayihingara turakura arayihingara turatubaho arayihingara tugaburira reka nkubwire na uzabaho naba ari kuzabaho uzabaho naba ari kimana izabana nawe umva nkubwire ibyakubayeho ntago byatuma imana ikwihorera imana yacu ihabwe icyubahiro mama araturuhana ducana icuro ariko turakura nari nzi neza yuko ntago ntamenyekana ngo mvugwe n'ahantu nagira ngo bampe umwanya ngo ngire ijambo ariko muri Yesu hari inzira y'impfubyi muri Yesu hari inzira y'abatawe muri Yesu hari inzira y'abavukanye ubuhumyi muri Yesu hari inzira y'abavukanye ubumuga muri Yesu hari inzira y'abatagira akazi muri Yesu hari inzira y'abatagira shinge na rugero irahari nzanye ihumure kuri wowe irahari yo kabyara abakobwa n'abahunga akabatuma irahari nyakubahwa imana ndagushima ko waturemeye inzira natwe tutemerwaga mu muryango Yesu ahabwa icyubahiro mama aragenda arakurabaho aratura turakura tubaho turangishe imana ishimwe cyane mukuru wanjye barize aratsinze amashuri amaze kuyatsinda babuze minerivare Yesu ashimwe mama avuze ati umwana yatsinze hari cyo mwadufasha ngo yabana bawe ntago bakwiga kuko nta nubwi wanyu hazwi nta na musaza wawuzwi nta na bene wanyu bazwi Yesu ahabwa icyubahiro uzi ikintu cyatumye mukuru wanjye yiga habaye irushanwa ritari riteguye muri gahunda ritari ririmo muri vakansi abantu barasomye amazina y'abatsinze leta itegura irushanwa haleluya ndimo numva hari irushanwa rigukura mu bibazo wari urimo ndimo numva hari irushanwa rigukura mu madeni wari ufite enebo yasaya ene yabo ndimo numva hari irushanwa rikwambura igikombe cy'ibidandabiranya ndimo numva hari irushanwa rigushyira mu yandi mahirwe ndimo numva hari irushanwa abantu batazi ko rizabaho ariko ukabonamo umwanya muvuge ngamina mukuru wanje yumva ko habaye irushanwa amaze kumva ko habaye irushanwa umwana biganye arabimubwira biganye muri primaire amwati habaye irushanwa kujya wiruka ku ishuruka dusiga wajyayo imana yaciye habwe icyubahiro mukuru wanje ajye kwiyandikisha aragenda ariko nabyibuka hari kuwa gatandatu ajya kwiruka mu basiganwa amaze kujya kwiruka mu basiganwa mukuru wanje aratsinda Yesu ahabwe icyubahiro atsinda mu murenge arangira bajyana n'undi munsi babaye bambere mu murenge bajya gusiganwa mu karere abo wa mbere mu karere aba mu karere bavaho abahisiganwa mu ntara mukuru wanjye arasiganwa mu ntara nabwo abo wa mbere ye mbega imana data uravuga ngo abantu barakuretse bake bagende imana ntago ikorera muri fondasiyo y'abandi umva ntago imana ikorera kuri fondasiyo ya muyomba muyomba kiguhetse imana ibibaye ikuretse bene wanyu bakigufasha imana ibibaye ikuretse umva nkubwire imana irashaka kwibirema kandi ikabisohoza ngo niyigire ikirema ikagikora ikagisohoza imana ishimwe cyane mukuru wanjye baratsinze uzi ikintu bamuhaye ageze mu ntara amaze gukina yabaye uwa mbere ahandi bagendaga bamuha amasuka bakamuha ibishyimbo imana izi gikenewe kuri wowe haleluya imana ikora ikintu gikenewe cyihutirwa abantu bareke abantu bihorere mu rusaku rwinshi mu ntambara nyinshi imana iremamo igitangaza mu biteye ubwoba mu binyeganyeza byinshi imana izi ikiri bukore ini bostiki ya nawa ya siya umva nkubwire wikwirwaza puresha wikwitera ubwoba iryo shuri kubwira ngo urapfuye ndivuga ngo urabangura abaho ababyeyi barabyara bitegereje umwana ababyeyi basanga ntabona bamaze gusanga umwana wabo atabona bamenya amakuru ko Yesu ahari ndiye kukubwira Yesu
akazi kabuze nje kukubwira Yesu wibaza ngo nzarongora nte ko nta wano nzabona nje kukubwira Yesu wibaza ngo nziga nte ko amashuri agiye gutangira nje kukubwira Yesu wibaza ngo abana bazabaho bate bazarya bate nje kukubwira Yesu mukuru wanjye aragenda bamuhemba ibishyimbo bamuhemba ikarito y'amasuka bamuhemba ikarito y'amasabune bamuhemba n'amafaranga 400,000 haleluya bamaze kuyamuhemba bamushyira ku rutonde rw'abantu bagomba kujya guhatana mu mwanya w'umurwego rw'igihugu Imana ishimwe cyane barangije ya 400,000 ayaheraho Imana ije kuguha icyuheraho abantu bihorere Imana ije kuguha icyuheraho irabishoboye Imana ije kuguha icyuheraho iracyakora Imana ije kuguha icyuheraho ni Imana y'imbaraga ifite ubutunzi ifite ubushobozi iracyari ya Imana ivuga bikaba iracyari ya Imana itegeka bigakomera iracyari ya Imana ifite icyerekezo cy'ubuzima bwawe izahuba kandi izukubayeho mu bunyereri bwishunyuramo Imana izahuba mu ntambara nyicubamo Imana izukubayeho Imana iza amazina baguhimbaga kera ko witwaga Kadabari Imana irabizi ko bakwitaga Kazungu Imana irabizi ko bakwitaga Rutwe Imana irabizi ko batwigaga bakwitaga Munano amazina y'ibibazo bakwitaga Imana yose irayazi Imana igiye kuyakusanya Imana igiye kubiteranya ivanemo ikintu kizima Imana igiye kubikusanya icecekesha induru ziri inyuma yawe vuga ngo amina Yesu ahabwa icyubahiro hey ababyeyi barabyara jambo ry'Imana twasomye bamaze kubyara Yesu ahabwa icyubahiro barangije babona umwana avutse ari impumyi avutse atabona Yesu atugirira neza basanze kuvuga yavutse atabona Yesu atugirira neza cyane barangije ku murongo wa gatatu Yesu arabasubiza ati uyu nta cyaha yakoze bamubaje amagambo yo kumwikiza wakigenda abona umuntu avutse ari impumyi ngo abigishwa baramubaza bati mwigisha ninde wakoze icyaha n'uyu cyangwa n'ababyeyi be ko yavutse ari impumyi ikibazo gikomeye cyane umuntu avutse ari impumyi n'uyu nguyu ababyeyi be baraterekereye n'uyu nguyu wakoze ibyaha cyangwa n'ababyeyi be Yesu ahabwa icyubahiro hari igihe umuntu yisanga akibonamo ibyaha ukavuga ati ariko ubukene bundambyeho izi mbeba zateye mu rugo iwanjye ibi bigerageza iyi mifurungano aho si ndi umunyabyaha ukongera ukihana Mana umbabare n'ibya kera Mana umbabare n'ibyo navuze Mana ugahora wihana Imana imbabare ibi n'ibi kubera ibibazo bisanga mukavuga se hari cyo nabana narasize baramubaza ngo uyu wavutse ari impumyi kwa bandi bavukana amaso bazima n'uyu wakoze icyaha cyangwa n'ababyeyi be hari igihe uvukana n'abana muri barindwi cyangwa muri 12 bose bagasabwa bagakobwa bagakora ubukwe bakagenda bakabyara abakobwa n'abahungu wowe washaka ntubyari hey hari igihe uvukana n'abana bakagenda bakaba neza bagahinga bakeza cyangwa bagakora bikagenda cyangwa ugasanga bose bisanze biga amashuri meza wowe ukisanga mu bukene nje kukubwira Yesu wesanze mu buzima butandukanye n'ubw'abandi nje kukubwira Yesu nje kukubwira imbaraga ze nje kukubwira agaciro ke akura aho abantu bagushyize akagushyira mu wundi mwanya arashoboye mukuru wanjye se ntiyize bahere kuri 400,000 Imana ikiguhicyuheraho bahera ku bishyimbo yagiye atsindira mu kagari no mu murenge no mu turere no mu ntara barabikusanya mama bijyana ku isoko yongera 400,000 arangije Imana iguhe 400,000 uheraho muvuge ngo amina arangije arabikusanya amaze kubikusanya mama kusanya n'utundi duke yari afite yishyura mukuru wanjye amashuri aratangira riga amaze kwiga abantu bari bazi neza yuko nta mwana wacu wa nyiragi bwami wajya kwiga reka yakwiga tese na umugabo yaramutaye ari umugore waje atagira gahunda utibuka wa gatanu Yesu ashimwe cyane utamenywa yakwiga tese noneho baramumanika ngo yatsinze baravuga ngo apu ngo uyu mwanya ngo higira muni ngo uyu mwanya rwose wapfuye ubusa umunsi wo gutangira kw'amashuri bagiye kubona babura mukuru wanjye ahitse igikapu nk'abandi banyeshuri agiye ku ishuri ariga Imana iguha icyuheraho ariga arakomeza umwaka wajya gushira sinzi ukuntu Imana yaremaga inzira sinzi ukuntu Imana umva nkubwira Imana yiyeranje muri icyo kibazo ufite Imana yiyeranje barabidasinziriye wabuze ibitotsi Imana yiyeranje imanutse kwiyeranja mu buzima bwawe umva nkubwira aho urwaye munda uhora uribwa wayoboye ibifatiro abaganga bayoboye indwara urwaye Imana iramanutse imanuka nk'imbaraga zitwa kwiyeranja Imana y'amahoro ntihabwa icyubahiro umva nkubwire iwanyu nta munani mwabonye ese babaha umunani bate ko nta hantu muzwi nta cyangombwa cy'ubutaka mugira kuko ntimuzwi muri abana bavukana akarimo mucungiraho nako munsi y'uwo gusa ese mukecu nimukamwambura muramera mute Imana ikugeneye umunani wawe irawutera muri beka urabaho irawutera muri papirere urabaho irawutera muri banke umva nkubwire hariho n'igihe iwanyu bajya kuguha umunani bakaguha ntatera soya hatera n'umwaka n'umwe umva nkubwire babuze aho bagushyira ndimo ndakubwira imbaragaza rero ya Stibonoya ndakubwira imbaragaza Kristo abantu babuze aho bagushyira
uvuge ngo amina nyemera ubihereze icyubahiro. Hey, mukuru wanjye ariga ararangiza amashuri arangije tubaho abona akazi Imana ishimwe cyane abona ubuzima abona urugo arashaka nanjye nakwi presenta nibuze ubu najyaga ahantu najya kwi presenta ubakubaza ngo iwanyu ni hengu turanye no kwandi hari umugabo duturanye w'umukire wagiraga akabari nka mwi presenta abangu ngo ntago zirunaka ngo aho ni hiwacu ngo ni hiwacu ngo buryo ngo ni musaza wanje kugira ngo ngire ibyo nihitirira ariko bwira mugenze ngo Yesu arahagije bwira mugenze ngo Yesu arahagije tugeze muri Yesu turamwiyitirira tugeze muri Yesu turamuvuga tugeze muri Yesu turabihamya ko turabana be tugeze muri Yesu turabihamya ko ari papa tugeze muri Yesu turi fier yo guhamya ko ari umwami turi fier yo guhamya ko agira neza turi fier yo kuvuga turi abakobwa be izina ry'Imana rihabwe icyubahiro bazana umuntu Yesu ashimwe cyane umurongo wa gatatu asubiza abigishwa be Yesu arasubiza ati uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be ahubwo no kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we nkwiriye gukora umurimo wo wantumye hakiri kare hakiri kumanywa mugiye kwira ni igihe umuntu atakibasha gukora nyiri mwisindu umucyo w'isi amaze kuvuga cyo acira amacandwe aho reka be mparetse mvuga handi aha hantu nsomye kuri uyu murongo wa gatatu arababwira ngo uyu nta cyaha yakoze haleluya akimara kuvuga ririya jambo yaramuvanyeho karandezi wabo zibyaha ririya jambo rya Yesu ryari ribukokoyeho neza karandezi ibyaha byo mu muryango w'iwabo aramuhamiriza aravuga ngo uyu nje kukubwira ngo Imana irakoze abantu nibareka kukumenya mukagaruka ushaka kubutazwe ariko Imana irakoze arababwira ngo uyu nguyu haleluya ibyo ndabizi nta cyaha yakoze ariko ibyakimana irabizi humura abantu nibatureke ibyakimana irabizi ibiducira rubanze ibyakimana irabizi umva wirabe ibyakubayeho higirijwe rizako rikubwira ngo urapfuye ntabwo upfuye ubuzima bwawe burakomeje imana yavuganye nanjye ngo nimbwire abantu ngo ubuzima bwabo burakomeje iraje kugira ngo mwongere mubeho imanutse kuguha icyo uheraho abatabyemera bakiriho abatagukunda bagihari ntabwo dushaka ko babanza gupfa barapfira iki nibarame babeho babone imirimo y'imana kuri twebwe Yesu ahabwa icyubahiro arabwa abigishwa baramubaza ngo ariko tubwire uyu maso ye cyahake cyangwa n'ababyeyi be arabwa ngo uyu nta cyaha yakoze ahubwo icyatumye bimubaho ni ukugira ngo haleluya imirimo y'Imana data wa twese yerekanirwe muri we uzi ko ibintu urimo Imana ibizi uzi ko ibyakubayeho Imana ibizi uzi ko iby'abandi bafite aho udafite Imana ibizi hari ahantu Imana yabibitse amaso y'uriya muntu yari ababyeyi babakoze umurimo wo kumubyara ariko amaso y'Imana yasiga mukondo haleluya arangira avuga ngo uyu muntu ntacyaha yakoze cyangwa ababyeyi be ahubwo icyatumye nsigara n'amaso ye no kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we niba ndumva kariri ko ibitangaza bimanutse niba ndumva kariri ko imbaraga zimanutse hari abantu imirimo y'Imana igiye kwerekanirwa muri bo ifirimbi iravuze hari abakobwa imbaraga z'Imana zigiye kwerekanirwa muri bo umva nkubwire higira ijwi riza rikubwira ngo uri mubi ntabwo uri mubi uri umukobwa w'igitangaza ahubwo icyo Imana yari yarakwimye hari aho yagishyize hari aho kigutegerereje hatambutse abagore benshi ariko kirakurindiriye atambutse abashore benshi ariko kiragutegereje harababwira ngo please mube muretse nta cyaha bakoze ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana nshaka kukubwira imirimo y'Imana kuri wowe nibareke ikoreke nawe ayitangira ije ndakumirwa imirimo y'Imana ku muntu yahamagaye amagambo ntabwo yayibuza kuza ibitego imitego baguteze ntabwo yayibuza kuza arababwira ngo nta cyaha yakoze uyu nguyu nabo ya saya nawa no kugira ngo ahubwo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we izina ry'Imana rishimwe ababwira ijambo rikomeye arabwira ngo nkiri mwisi ndi umucyo w'isi umva nkubwire ntugire ubwoba zamukana uburwayi bwawe zamukana ikibazo cyawe mu mwanya muto yamfite wo kukubwira Imana zamukana ikibazo cyawe kugira ngo tuze gusenga zamukana intambara zawe kugira ngo tuze gusenga mu mparaga Imana yampaye mu mwuka wera Imana yampaye umaranye umuti igihe kirekire umaranye uburwayi bw'umugongo igihe kirekire umaranye uburwayi bwa parezi igihe kirekire umaze igihe kirekire wumva amaguru yawe atagenda neza ufite ibinya bigufata mu maguru bigufata umubiri wose ukumva wabaye ibinya ufite ibinya nta kindi kintu cyabitumye Yesu yemera ko bikubaho Imana irashaka ko imirimo yayo yerekanirwa muri wowe irerekanwa abatakwemera bayibone irerekanwa abatakubaha bayibone irerekanwa abamwiganye bayibone arababwira ngo umva nuko ugira ngo imirimo yanjye yerekanirwe muri we arangije hepfo gatoya icyo ababwiye ni iki amaze kuvuga cyo acira amacandwe haleluya mu macandwe harimo amaso yawe
mu macandwe ya Yesu harimo amaso yawe harimo akazi kawe vuga icyo udafite harimo akazi kawe harimo icyerekezo cy'ubuzima harimo imyambarire mizima harimo icyerekezo cya mama wawe harimo akazi ka bene nyoko harimo ubuzima bwa bene wanyu amva amaze kuvuga atyo acira amacandwe ku murongo wa gatandatu mu bice 9 bya Mariko amaze kuvuga atyo acira amacandwe hasi ayatobesha kondo ahasiga agasiga ku maso aramubwira ati genda wiyuhagire mu kidendezi seruwamu hasobanurwa ngo yaratumwe nuko aragenda ariyuhagira agaruka ahumuse abaturanyi be nabamubonaga kera ikikudindije n'abaturanyi nabakubonye kera bavuga ngo ntiwakizwara abaturanyi ubwo bucene n'abaturanyi ariko yasaje kuvugana n'abaturanyi yasa habwe icyubahiro ubwo burwayi n'abaturanyi ahubwo bwiyambure iyambure imbaraga z'abaturanyi yasa habwe icyubahiro umva ibyo abaturanyi ko ntamubwiye ngo abaturanyi ku murongo w'umunani abaturanyi n'abandi mubonaga kera aho rasabiriza barabazanya bati uyu si wa undi bicaraga asabiriza bamwe bati niwe umva icyo bakundira abandi bati siwe icyakora rero asa nawe manira bacanga cyo nyikundira haleluya imana ngi kubacanga humura ahugeze imana izanye ibirwanisho ahugeze imana izanye ibikoresho byaho we nago ubizi ahugeze n'imana ngi kugutabarira ahugeze imana ngi kuhaguherera indi zina ahugeze imana ngi kuhatabarira aho ngahugeze yesa ahabwe icyubahiro enaya boya siyabo yahugeze yesa ashimwe cyane yesu yumva urusaku rw'abanye rwinshi acira hasi gakeya cyane arangije abaso barayatanze ayato atoba kondo haleluya haleluya umaze gutoba kondo arangije gakamusiga ku maso fata ubwo burwayi bwawe yesa amanukanya kondo n'amacandwe ye umva murangira aho urwaye mubwire arakora kandi arashoboye arangije amusiga ku maso aho defiri aho inengiri aho ubusembwa buri yesa arahazi aho ikibazo kiri yesa aje kuhatereka igisubizo aho intambara ziri niho biri bukemukire yesa ahabwe icyubahiro ntabwo imana iri burindire ejo ndimo navuga ngo none ndimo navuga ngo none niho yesa agiye gukora ku buzima bwawe arangije amaze gucira amacandwe mu kondo aratoba umurimo w'amacandwe n'umurimo wa kondo n'umurimo wo gutoba si wahubwo ni wa yesu Haleluya umurimo w'amacandwe arayacira kuko n'umurimo we umurimo wa kondo ntabwo ntagari uwawe nuwo kugatuba no kugasiga ni bya Yesu reka guheka ku bitugu byawe wari uguhetse mwashaka kururutse Yesu araje gukora barangije bamaze kubona aho umunsi arimo abareba bivuga ngo hari abantu Imana igiye gukora ku maso bareba ibyo batarebaga hari abantu Imana igiye gukora ku maso bagera aho batageraga inaya saya bonovo umva nkubwire hari abantu Imana igiye gukora ku maso Imana ibahagurutse Imana ibarwanirire Imana ibatabaza imbaraga zayo hari abantu Imana igiye gukora ku maso imere y'abanzi babo abaturanyi batangira kumuca intege uriya ninde ni wa wundi wajya gahora yicaye hariya arimo asabiriza umva icyo bamwibukiraho wa ntabwo bibuka kasana se ntabwo bibuka ko yenda ari igikara cyo mu muryango w'iwabo ntabwo bibuka ko yenda ari wa wundi wajya gahora yicaye ategereje imana ahubwo ikintu bamwibukiraho nuko yasabirizaga kugira ngo bamukomeretse kugira ngo bamubabaze mu mutima bazamuha ijambo ry'uko yasabirizaga kugira ngo bamudindize atagira ijambo avuga bagiye batudindiza bagiye baduteka imitego ndakubwiye ngo imana ni umutabazi yesa ahabwe icyubahiro bagiye batumva bashaka ko tuvuga bagiye batumva ko bashaka ko amazina yacu amenyekana arangije ikintu cyabaye ni igiki uyu si wahoraga yicaye hariya asabiriza imana ibacangira imbere ye waricecekera ndakubwira muko ceceka ndakubwira mama ceceka ahugeze yesa aje kwivugira ndakubwira papa ceceka ahugeze aracyakora aracyashoboye ndakubwira ceceka yesa ahabwe icyubahiro ceceka aracyafite ubushobozi n'imbaraga ceceka aracyashoboye kukurwanya kugutabara aravuga ngo abaturanyi uyu nguyu si wahundi bajya gahora yicaye hari yasabirizara bamwe bati niwe habonetse ababihamya ko ariwe abandi bati siwe abo barabihakanye habonetse abavuga abandi ndabona asa nawe abona abandi ibyiciro bingahe hafi bine uyu niwe wasabirizaga abandi bati siwe uwo ni uwa kabiri abandi bati icyokora arasa nawe uranyumvira babuze aho bamushyira hari igihe wakwishyuriraga inzabura hagushyira umuhamagaye hari igihe wagufashaga burahagushyira
akabona wamubereye umutwaro, akabona wamubereye umuzigo, akabona wamubereye ikigeragezo, akabona akavuga atari kugira umugore utagira icyamaze, abandi barize, ariko umuntu kambwira agafite diplome buriya arayigira, ariko ubwenge bwagahora kwita igicucu, reka nkubwire hari byatubayeho, umva nkubwire, Yesu abidusangamo aratunezeza, Yesu abidusangamo araturwanirira, baratangira bamusiganaho, baravuga ngo niwe cyangwa siwe baticyo kurasa nawe abaturanyi ndavugana n'igituranyi cyawe ari cyo kibazo ufite ndavugana n'igituranyi cyawe ariko gahindu bana nako ndavugana n'igituranyi cyawe ari gwa bucano bana nago ndavugana n'igituranyi cyawe ariyo ntambara maze iminsi ndavugana n'igituranyi cyawe gifite amatwikirumva ndavugana n'igituranyi cyawe igituranyi cyawe nizo ntambara rwana muri famiye igituranyi cyawe nubwo bukene bwari bumubaza hehe igituranyi cyawe nako gahindu ufite igituranyi cyawe ndavuga imbaraga za Yesu hari igituranyi haleluya hey abirusha gukomera mwamahimbazwe cyane mwamashimwe cyane ntaragera ku musozo hepfo ho gatoya ngo nuko na barabasubiza ati ninje baramubaza bati mbese wahumutse uteda urumva ibishinjo mbese ubundi wahumutse uteda wahumutse uti barangije bati arabasubiza ati wa muntu witwa Yesu wani wanje kukurangira witwa Yesu witwa Yesu yatobya kondo akansiga ku maso arambwira ati gisoro wamu wiyuhagire nuko ndagenda ndiyuhagira ndahumuka muvuge ngo amina